Sinzi ko njye. Mbabarira, mbabarira, sibyo? Mbabarira. Mbese ubu Rukundo wamiriye sanga n'ababandi bafite ibisebe bikeneye komorwa, genda ubarebe wumva uburyohe bwawe. Oui. Meze neza, nta kibazo. N'umwana arawe umuhungu arakoze. Ni amahoro. Mbese muraho? Sha, tumeze neza natwe, ibintu ni amahoro nyine. Turashima Imana. Reka nze muvugishe mu kanya gato, mbonye umushyitsi. Sawa. Bite se amakuru? Ko mbona nsinda byaciye mu Birebire cyane. Ni cyiza ko mbona ugenda uvuye guca kwiga. Oya, nageze hano mu rugo. Nibaje ukuntu uvuye gushopinga n'amashakoshi uje hano mu rugo se ko uje hano none? James ntabwo yakubwiye? James ntabwo yakubwiye? Oya, ntabwo yambwiye. Yarabitse wowe ko utwite? Twongeye sinerukaga kubabona, nabonaga mutagikora, ntabwo nari nzi ko ari uko byagiye. Iyo upfa kwiyandana ugakumva umeze gutyo ntabwo byagorerwa. Sinakoraga siko mbona wihebye. Nyine nari muzaniye umwana. Ngiki? Nari muzaniye umwana. Ariko narumiwe, ariko ni prank. Dore harya mwakoraga ibiganiro, mwagize mu maprank se? Mwageze mu maprank, uri kumprankinga cyangwa? Yenda natumye. Narumviye ko kinda mwiteni ariko noneho abagore baragwira. Ahubwo se ari hehe? Bakoje kunsarira. Ari hehe? Ari hehe se? Ndumva Uzi ko utumye ndumva ntashaka no kumuhamagara. Nanjye no kuguha karibu. Ananiwe, ahubwo umumpamagarira se hano. Niba uje kumprankinga bimbwire basi mbimenye, ariko ni na prank ntabwo nabyemera. Ngiyi inda niye na Niba valise uri reka. umubyeyi, ndakwinginze, urabona ndakujije, nkeneye kuruhuka. Niba ntamubona. Ubona ndi nkeneye kuru naho baruhukira so wagira ngo nkubwire nabi kandi wari inshuti yanjye koko. Naho nduhukira se ko yambwiye ngo nzane ibyanjye nze ndabona? Ariko yari yasaze nijoro, yaraye anyweye inzoga se arasinda, sinabimenye. Ntabwo mbizi, ndagusabye umuhamagare se. Iyo bikubwiye sanga hafi ryari? Njye twavuganye ejo, nari nzi ko agiye gufata icyo cyemezo yavuganye n'uwo babana. Iki cyemezo. Ahubwo reka nkubwire ukuri, sibyo? Niba ari byo ihangane, reka ngutwaze kuko ndabyumva uri umubyeyi, uravunika. Reka ngutwaze nguherekeze, sibyo? Nkurenze urugo ugende n'amahoro yawe rwose, utuje, wisubirireyo ataririrwa byumva kuko ntazanagukubita. Ubwo ibyo bintu bisariye mwabivuga. Nakubashye, meze nabi, ndakwingize, mbabarira umbwirire umugabo wawe asohoke aze hano hanze. Gusa uri sérieux? Ntabwo mva hano. Uri sérieuse nako? Ngende sérieux. Ntabwo uva hano ataje. Ihangane rero, sibyo? Ntarakubahuka, caho, sibyo? Kandi wese. Umuntu yasaze. Ntabwo Ndashaka yasaze. ace hano yigendere kuko yasaze. Amakuru se? Karibu. Ese wari uzwi ko atwite? Mwashyize hano hanze se? Ko numva zanye amagambo ntazi ubwoko bwayo. Numva ntazi ibyo arimo kuvuga. Nakubwiye gute se? Nasubiremo ibyo arimo kuvuga. Reka yazanye n'amabaga ngo aje kuba. Gusa nyine ntabwo nari nabikubwira, ahubwo nibagiye kubikubwira, nzi ko nabikubwira. Nyine urabona nk'uko ubibona nyine, sibyo? Mbabarira, mbabarira, sibyo? Mbabarira. Mbese ubu nkubitse Mu iki? buzima bwanjye nibwo bwa mbere ngukubise. Mbabarira udatuma ndakara tukarwanira hano mu muhanda imbere y'abantu. Ikibazo byari ni ikihe? Mbabarira. Ikibazo byari ni ikihe? Banza utekereze. Nafashe. Aya magambo uri kuvuga uri kuyavuga None uri se- sérieux cyangwa Uzi urubuto rurimo hano hantu? Rwawe, rwawe. None rwanjye? Banza utege amatwi. Hani ngo rwa Banza utege amatwi, mbanze mubwire. Hani ngo guki? Uvuze ngo iki? Sibyo? Hey, mbakubitane mwembi, biri sérieux, ngende mudatuma ndwara. Urumva ushaka kukubita? Mudatuma ndwara. Urwana ufite imbaraga zo kurwana se? Banza utege amatwi mubwire ukuntu ibintu bimeze. Umbwire iki se? Kubyina mbere y'umuziki. Yiri uyuraho urubuto, nizere ko ari avoka uvuga cyangwa itungo. Urubuto rw'amanga. Harimo imbuto. Ni watermelon. Uretse gususereza Ni watermelon. Uzi ukuntu umwana ibintu arimo kukumva aha ngaha nakumva? Ako rero ngo ngiki ng'umwana. Ubu urareba iyo ari Mwihangane muvuge ko ari urubuto, basi ntekereze ko ari Nta kibazo, watermelon ni yateretse. urubuto. Nta kibazo. Banza utege Ndabaha amatwi, hano. banza utege amatwi. Ndabaha uru rugo. Impamvu Ubahe. Cy'urwo rubuto ko rwabisera. Banza wumve gatoya. Udatuma ngukubita. Banza. Ehehe, urabizi tushe. Ubusitani umuntu wamushobora koko? Banza wumva, utege amatwi ariko. Nakubita ahatari umwana. Banza utege amatwi wumve, banza utege amatwi wumve ariko. Ako se urambwira iki? Urambwira iki? Banza unyumve. Mbabarira. Uyu muntu, banza Marawi. Nace hano agenda. Naho njya wasi ndabona. Udakubitirwa aha ngaha ariko. Uzi ko ushobora no kurusohokamo urebye neza. Ukubita, sohoka. Banza wumve. Ushobora kurusohokamo. Sohoka. Urahitamo gutuza tubane, nutemera ko tubana uzasohoka. Kugira ngo nkwereke ko ni sérieux, nakirenze. Banza Kirenze. gatoya. Kirenze. Tega amatwi yawe yazibure, banza wumve neza, sibyo? Hano uri kuvuga. Uyu mubyeyi, kuvugira- banza wumve gatoya. kuvugira. Ndavuga umubyeyi nateye, sibyo? Mbanje no kugusaba Ngo imbabazi. wagize ute? Mbanje no kugusaba imbabazi. Ngo wagize ute? Ariko kugira ngo njyewe mujye umwana wanjye ajye kwandagara hano hanze, avukire hehe, yakwemera akazi. Niyo mpamvu namubwiye uze kuza mu rugo mu gitondo, nubwo mbona yatinze, yabaye sangapi. Ndamubwira aze kuza hano mu rugo, urimo uranyumva? Aze twicare hamwe tubicocagure, nta Rwanda rubijemo. Ariko kugira ngo agende hariya hanze ajye kuntaranga, yaza aha ngaha tukareba ko tubigenza. Banza nyine, banza ureke kumvugiramo ariko, wabanje ugatega ugutwi. Aho kugira ngo ibintu byose bigende bisasakare hose ngo James yateye inda, yaje nk'akabyara, yamara kubyara Umwana umwana akitwa Olive. Azitwa umwana wanjye, nta kibazo. Hey! Azitwa umwana None wanjye. se, none se, reka nkubaze ikibazo None kimwe. se, reka mbaze Reka nkubaze. nkubaze ikibazo kimwe. Icyo gitekerezo ugitekereza wari wasinze, wari wasaze, Sarishwa wari neza. wabaye iki? Sarishwa. Gutera inda ndabyumva, wateye inda waciye inyuma. Nshaka Icyo ni cyo kimwe. Bazi ikintu cyane, urabizi ndagukunda, sibyo? Mfite ikibazo jyewe. Ikibazo, nta kibazo Gutera inda gihari. wateye inda. Yego. Ndabona waranayitereye rimwe da, dore ko uzi gutera. Nawe agiye kubyara rwose. Iyi ndabibona. Noneho ikibazo ni kimwe. Yego. Urumva uri gutekereza neza ku buryo yaza kubana nanjye mu rugo? Twabyizeho Impinja. cyane rwose, twanabitekerejeho, niyo mpamvu Hani mbabarira. Impamvu Mbabarira. banza wumve ikintu gihari. Impinja se, Impamvu namuhamagaye Mbabarira. Impamvu Ceceka. namuhamagaye Ceceka, iryo jambo ntihongere kurimbwira. Impamvu namuhamagaye ni Iryo ukugira ngo jambo. ni ukugira ngo twicare aha ngaha tubicocagure. Kwamaze mujye kubicocagura, mubicocagurira iyo mwaziteranye. Haguruka. Niba Haguruka. nushaka kunsura Mugende- n'iwanjye wowe. No Mugende mujye Ndakumagurutse. mujye Uzi ko gucocagura ariwe wasohoka ubundi. Mujye gucocagura ibyo bibazo. Ndimo ndakubwira ncishe, ndimo ndakubwira nkuciye bugufi bw'ikosa ryanjye, ariko nutuma nutuma iby'iwacu nanjye bizamuka, nutuma iby'iwanjye bizamuka iby'iwacu Wabizamuye se? Urahura n'ingorane. Ndimo ndabikubwira Ubuyobozi nkuciye bugufi Gerageza ushyire bitewe umupira n'ikosa hasi. nakoze. Aha, Urumva? shyira Uwo umupira mupira hasi, wushyire shyira hasi. umupira bakina. Umupira wushyire hasi. Hano urambona mu kibuga. Kandi nongeye kuvuga Nagiye cyane. kuzana ibintu bya Namaze nanamukubita, nanamukubita. Uriya nubwo ubona ngujije, reka nkubwire, ikibabaje ni uko umwana agishaka Wari wakubiswe n'umugore utwite? Ikibazo ni uko ufite ako Banza Ntabwo wumve. wanduza. Wari wakubiswe n'umugore utwite? Wandeza Wari amavi. wakubiswe n'umugore utwite ubundi? Rero ubonye yakwicara ukahita aseka, yakwicara. Mbese mwasaze cyangwa mwasize? None natwe turabasazi hano? Murumva mwaje kuba Urumva murumva twasaze hano? Mbese wabuze Agomba kuba amafaranga ngo ahangaha. ujye kumukodeshereza basi? Agomba kuba ahangaha. Wowe umwodeshereza. Wabuze amafaranga ngo ugende umukodeshereze? Nuko se njye nanze kumukodesha, ntabwo ari ikibazo Nshingiye ari ko amafaranga. wateye. Ikibazo si amafaranga. Mbese ko uzi gutera? Nanze ko amagambo agenda agenda hanze ngo James ateye. Agenda agenda hanze se, kuki Nibyo wayiteye? bigushimishije? Kuki wayiteye? Nibyo bigushimishije? Nkeneye ko umwana wanjye Nibyo bigushimishije? Ujya kuyitera warabizi, wibutse Nkeneye ko umwana wanjye akura areba Areba se. se, areba se. Wamufasha mukajyana mukajya gukodesha. Kubera iki Wajya se ari hose. namutwara namusanze Wowe iwe mu wagize. rugo, nta mugabo wahuka? Wowe wagiye. Niba ubabaye icyo ugenda. Nta mugabo ugira ute rero chéri, sibyo? Kabiri gatatu, iyi nzu nturi buyinjire, sibyo? Yego, mana yanjye. Papa ndi kumwe n'umugabo Umukoreho. wanjye, ndayinjira. Bitwaye iki? Uyu nguyu Ndayinjiramo aho Mureke urebye niganize nawe umwana. urayisohokamo. Nana gato ni mukasimo kuvugira gutya, kuko none ntabwo baba bakunda. Ko hari uri muzima? Cyane rwose. Ubundi se ubona ndi muzima nyine? Ubundi umudamu udakunda abana, uyu mwana Nawe uri wibaze mu nda, kabisa. uyu mwana uri mu nda Reba mubwire, reka Umwana mubwire uri mu ikintu. nda ni uwa James, Reka mubwire, sibyo? reka mubwire. Wowe nyine ni amaraso. Uyu mugore ubona gutya, reka mubwire. Ni amaraso, Banze sibyo? tega amatwi. Ni murumuna w'abana banjye, sibyo? Ndabyumva Ako cyane. kantu korangaho, Rero korangaho, mwifate. korangaho. Nzabajyaho amasiku. Oya, ako kantu uvuze ni keza, murumuna w'abana bawe. Mugende mushake inzu, Ah, ah. ajya aje kureba abana banjye, wowe sinkakubone mu rugo. Erega n'uyu mwana akeneye gukurira mu maso ya barumuna be. Banza wumve ikintu cya- Hey, barumuna be kwande? Yabakuye. Mubwire ikintu Njye nawe amaraso yacu arasa. Bose bari mubwire ikintu cya mbere. Ufite iyihe blood? Akunda uramushaka Arasa. kibundi. Ariko y'umugabo Ya barumuna. bahuje ay'umugabo wawe. Bahuje ay'umugabo. Rero mujyane. Mujyana. Bajye Reka baza. mubwire. Nubabara urasohoka. Niba ubishaka mubyare nonaha umunsi bigende. Wese Niba ushaka uranderera ko kurira. ncitse amaguru atatu. None ngamugenda ujya kurerera iwawe. Ndarerera aha. Agomba kumuha. Ngiye ikintu ushaka. Dore Ko waje nawe. Dore icyo ndimo guha agaciro n'uno mwana urimo hano Nta munsi. kibazo. Nta Umuntu kibazo, urimo guha agaciro ntagume hano. n'uwo uri mu nda hano. Nta kibazo, nagume hano, sibyo? Eh. Reka mpakinge ngende Nta ahasigare, kibazo rwose. sibyo? Yego, duhu. Reka mbanze mubwire kino kintu gihari hano. Sibyo? Ikintu gihari hano. Ntacyo bitwaye. Umuntu urimo guha agaciro hano. Niba wahaye agaciro Urimo guha umwana, agaciro umwana. nanjye namuhaye agaciro Namara kandi, kubyara, sibyo? niryo sezerano mfite Hari- nawe. nanjye Namara namuhaye banza nibwo agaciro. gatoya baretse kumvugiramo. Namara kubyara azafata ibyo agenda asigira uruhinja rwanjye, sigare ndurira njye nawe, sibyo? Ndetse ko wumva ntazamurerera ko Yego, wa mwana nziza we, ntaho nzava. Azirerera. Nzaguma. Ikibazo ni kimwe, sibyo? Simfite kuva hano. Reka nkubwire rero, sibyo? Reka nkubwire, reka njye ngende. Uragenda ujya hehe? Usigarane umugore Uragenda wawe. ujya he ko ari we nkunda? Ndagenda nyine namaze. Ndetse ubu nimba narakoze ikosa, basi. Ikosa Nakoze ntabwo ari ikosa. ikosa. Ni iki? Njye niyemera ko tubana, Warakunze turabana. utera. Niyumva adatindiye ko tubana, aze Warakunze kujya mvira aho, nta kibazo. Warakunze utera inda, twara umugore wawe, nanjye ndekera ubuzima bwawe nigende, sibyo? Ubu nawe ugomba kuba hano. Nakunze, njye nakubashye, sibyo ko uri kuzamura umutwe munini. Nakubashye. Wanyubashye Njye ku buryo aho uri nakubwiye n'umukira ngo umwana ngo ni urubuto, urara Namaze. urubuto nwite. None Niba ubabaye zinga ibyawe ngo nurenga Umwana Reka ni imbuto, nkubaze, ni imbuto, reka ni nkubaze. urubuto, sibyo? Ariko Njyewe urubuto mbane ntabwo ari na vocation mukeba, y'umwembe. mbane na mukeba mu Bitwaye iki se? Ubu umufashije ariko hane kuki mo Wajya uri kwibagirwa ububabare ariko Wabuze mu iki? gutwita. Ahubwo ufashije Ubu umuntu amuha wambwira agaciro. uyu muntu uvuga Namuhaye akije umwana wa Ejo bundi, ejo bundi nawe wari utwite. Icyo si cyo Reba, kibazo. aho kugira ngo umuhe n'agaciro, basi irengagize Njyewe ibindi. nakubwiye Irengagize ibindi, basi ariko umuhe agaciro. Mwanyumvishe wafashe. Nyine banza nanjye unyumve. Fata amafaranga Banza ugere uhe agaciro. ukodesheje. Simbyanze ibyo ngibyo, ariko sinshaka kujya guterana abana. Ubu ni umuryango nawe reka. Iyo Reka nkubaze utekereza ikibazo kimwe. utinya Utekereza amagambo, ko aho nari iyo utinya amagambo Uyu ni umuryango ntabwo nawe. wakabaye warateye. Utekereza ko aho nari Rero ndi? mutware bakuvuge uko Agomba bashaka. kuguma hano uzira kugira ngo agende. Rero reka Utekereza ko aho nari ayo ndi magambo wanze, ayo atankodeshereza? magambo wanze, umuntu uzamubona hano Nta azabona kibazo. ko- Murashaka kubana? Ese hari uri kuvuga? None se ceceke se? Uri kwifata ukavuga nawe? None se navuga? Uyavuze nshobora kubyumva. Erega umugabo n'utera inda. Wamaze. Umugabo n'utera inda. Hari ngo ntugire. N'utera inda. Hari ngo ntugire. Ngaho genda, genda utere umusozi wose, genda utere inda nye. Agira ubuze mwereke. Kuki wumva udashaka kuvuga kuvugwa kandi wumva ushaka gutera? Uretse ko umubyeyi arananirwa. Ese kuba kumubita akazi. Gabanya se. Ibyo mujya mubikoreraho ntareba, mujya mubikoreraho ntareba, sibyo? Urimo urarengera. Hano ni mu rugo rwanyu, ibyo bintu mujya Reba mubikoreraho. umubyeyi urimo kuvugiraho gutya. Wamaze. Urabona umubyeyi urimo kuvugiraho Si wowe gutya. wamuzanye. Reba umwana urimo kuvugiraho Si wowe gutya. wamuzanye. Rata witurize, rata wicecekere. Wasaze. Nakubwiye ngo ibi bintu mbabara udatuma turwana hano, wambabare ukareka Ikibazo byari ni ikihe? gusuzugurira imbere y'uyu mukeba wanjye, niba ari na mukeba. Ahubwo bamuzanire basi. Bakuzanire icyo kunywa, bakuzanire. Kandi reka nkubwire, nanze kugukubita. Mbere tujye mu nzu kwanza. Nagukubita iyo mu nzu yanjye, hani mu nzu yanjye. Ariko se, Mu nzu mu nzu yanjye. yanjye. Haguruka tu. Ariko abagore b'iki gihe noneho uburyo musigaye Ngo murwaye. muki? Mu nzu yande se? Ngo mu nzu. Ni mu nzu yande nyine. Nakubwiye ngo Nyine aho bashyize mwaze mu nzu kera, yanjye. mufate. Mu nzu yande nandi nakubaza. Yanjye nawe. Ni wasaze yuzuye se, ni waje wize, ni wazanye ivarisi y'imyenda gusa. Chéri, ibyo ngibyo ntabyo. Nk'uko nawe aje afite ivarisi Nanjye y'imyenda niko waje n'umwana. Nanjye niko naje, nanjye niko naje. Niko Nanjye niko naje. Ahubwo- Subiramo, subiramo. Nsubiramo. Mbwira neza, nanjye niko naje. Ubu nyine nani ko umva rata nkubwira. Hano harimo imyenda yo Gabanya izo ntoki. Hani nakubwiye ngo ibyo mujye mubikorera aho ntareba. Wafushye Sibyo? se basi? Mujye mubikorera aho ntareba. Ibiki dukora se? Hano ni Dukoze iwanjye, iki se? ntabwo ari iwawe. Dukoze iki? Ntabwo ari we. Niba Ntabwo ari iwanjye, ni iwawe. Twagiye kurengera amata. Niba yarayigutereye muri gato, musubireyo. Twagiye kurengera. Ndimo narengera Ibyo mujye mukorakora. Ahasigaye reka ndamubwira, sibyo? Nereka reka nshaka gucisha bugufi. Ngira gute nkucira bugufi bwose, ariko ndakurambiwe noneho, ndakurambiwe, sibyo? Urambiwe de? Nushaka noneho nasohoka nanagenda. Kandi ni kumbwira. Nikubwiye Kandi nanjye. ni ukumbwira. Kandi nongere kuntesha umutwe, wahereye kare ubona ngo sohoka mu rugo, gira gutya, urabona nanjye ndikishwa aha ngaha, gira gutya. Umudamu arasuzugura. Urabona nanjye ndigira gutya. Ukubise mwitama. Unkubise urushyi bwa mbere, ndakwihoreye, ubonye ko ndi igicucu, sibyo? Nagusora aha ngaha n'imigeri. Urimo uranyumva? Uyu nguyu wese umugore, nimba nkubwira ko nateye umwana, nateye umugore inda, nkakubwira ngo twicare ngo tubicucagure, ukaba utangiye no kuzana umutwe munini aha ngaha, ubu urumva mbese niwe wigize gangi noneho, nta n'isoni. Urimo urareba iki? Urabona uzi umwana urimo aha ngaha, urimo kuvugira no magambo angana gutya, urimo uramubona cyangwa? Ako ubu ugira ngo ntabwo ari kuvuga nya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 shu. Kandi nawe umbwiye gutyo. Ninde wundi urimo kubwira? Iyi nda Arundi yabimuteye. betse hano. Reka mubaze ikibazo cye. Ushinzwe Oya, ushinzwe ntabwo ariyo kuhamenya se? masaha yo Reka. kuganira. Ushinzwe kumenya nawe umutereye. Ntabwo ufite gufata inzu ye umushyiremo umutungo. Inzu ye singi itwaye iki? Ngaho mufata umushyire mu nzu, sibyo? Mufata umushyire muri iyi nzu, ngenda agiye n'abana banjye kandi ndabajyana, sibyo? Nguhaye amahoro. Uragira gute? Ndatwara abana banjye, gusigira Ubajyana umugore kwa n'abana bawe. Ubajyana kwa nde? Sibyo? Ubajyana kwa Nawe nde? ni umugore arabyara. Agomba- Mubyaze nk'uko wabyaye. Agomba kuza, abo bana bagomba gusigara aha ngaha, bagafatikanya n'uyu nguyu, ugomba kubarera kikiri kandi ariko uwo mama we. Umva chéri, sibyo? Wowe papa arareba, mbikubwiye. Ubundi ni ugomba kunyita chéri. Sibyo? Akwita uko ashaka, ntabwo ibyo ngibyo bimbabaje, sibyo? Ntabwo bimbabaje, akwita uko ashaka. Ikintu cya mbere, sinapfuye ngo uyu nguyu azamberera abana. Ntabwo barerwa na mukase nkiriwe. Kubera iki? Barekere muri uru rugo barerwe. Murekere muri uru rugo, ufate umwana wawe murere, mubyare n'umushaka Ugomba mubyare. kubarera ari abanjye. Ibyo bira Nuramuka ubajyanye, Do. ntuzajye icyumba se. Izina ry'Imana naribuyaza, sibyo? Ntuzajye icyumba se. Naribuyaza na divorce nayiguha, ariko abana mu Ntabwo watwara rero burya rero. Ntushobora. Abatwara Abana banjye. wenyine. Ntabwo Abana watwara banjye. burya rero. Dopinga. Akira. Tujye, nushaka uze noneho tujye gusinya. Dupingurire hano. Oya, nanjye Tujye sina. gusinya ibyo ngibyo, ibyo muvuga. Abana banjye ndabatwara, fata umwana. Ndagira ngo nkubwire yuko Dore nta nk'uri- ruhare mfite ku ugenda bana bawe, ariko ubwawe. niba ushaka gusohokana bari. Nawe se chéri, Nawe nyine. reka nkubaze ikibazo kimwe. Abana Kandi banjye barakubita. Uramenye. Nakubwire. Barakubyiha. Muvuge ibindi byose. Nakubwiye, umugore utwite aba afite Muvuge imbwa y'umujinya, ibyo byamaze. arakunkubitira urushyi. Ibyo byamaze. Ntabwo bigutabara. Bata chéri, wagiye kunyereka aho. Ndatwise gake. Mugende muryame, genda ufate n'icyumba cyanjye muryame, ariko umenye ko abana banjye. Oya, icyumba cyawe cyo ntacyo ndimo, ariko Abana banjye mubarebe, ariko ntihagire n'umwe ukora, niko mvuze. Mata, ntabwo ngenje Fata uje inzu. guhemukira Fata abana inzu bawe. ndayiguhaye, genda, ndagiye, sibyo? Uratwitura umugore. Ariko igihe wavugiye ngo uragiye, Ariko uragiye, uragiye, ikibazo Ese ni uzi cyawe. nukora iki ubundi? Reka nkubaze. Niba Reka ugenda, nkubwire. genda, Kibahere, ndagiye, ndagiye, ndagiye. Uko ndusohotse gabanya. uzarusohokamo birenze uko. Sorte. Sawa. Sohoka, nanjye hazaza undi usohoke, nta kibazo. Sohoka. Nawe azaza undi asohoke nawe. Uwo nzaza ntera azaza aza uwari urimo Genda utere umudugudu wose. Baba we, niwumva wa mugore we, Ntabwo ndandika icyapa aha ngaha. Umva, mbabarira, udatuma turwana. Umva, udatuma turwana, nakwihanganiye Kandi kenshi. barakunkubitira. Nakwihanganiye kenshi. Barakubita. Uwo munwa Niba wawe wikunda. nagukubitiye Umubiri. kundatira ngo Ariko disi Mu ururimi byo mu rurimo byongera mu ruragushuka. byongera kuvuga kamaze mu byo mu byongera kuvuga hano ureba, turagufatanya tugukubite hano ureba, wirebe nawe, urebe hano, wirebe. Shega unkubite kuko utwite, datinye kumukora. Uretse wamurenze Ariko- amavi. Amagambo Ubundi bamurenze amavi. arahagije. N'impamvu urimo kuvuga gutyo ni uko atwite, ubundi ari kuba yakubiteshaho. Namaze, si- Uzi karatazi. Gira vuba vuba uduhe rumara ahubwo sohoka. Nese uzi ngo ndatuma Iyo uba uzi uzi ngo karatazi. njye nabura aho mba, uzi ngo nabura aho mba. Genda uhabe. Wakabivuze nkubona urenga. Ese igihe wavugiye ngo ndagiye, ndagiye, uracyakora icyane ubundi? Uswa cyangwa urimo urasaba uruhushya. Nganywa warushya basi, genda. Nahise baratwirinda noneho, baratwirinda noneho, tugiye kurusenya. Yagiye gushya noneho. Hani, hani, mwese murarizwa n'iki none? Mwe murarizwa n'iki? Ubwo se waje tugacocagura ibintu tukabirangiza, ibintu bikagenda mu mahoro, sibyo? Arahiye, tuzi uko turi bugenze, ariko ubu ngubu n'ubundi ni kwa kundi kandi binkoreye. Ese undi wowe ubundi uteye uturuka ariko ariyo yaje ubu ngubu nibyo wari uje kugira ngo unkorere ibi ngibi? Ubu niko twari twaravuganye ko ngo ugomba kuzaza, narabikubwiye, ukaba uje wifashe gutyo ukaburaje. Ubu bintu nkora urabona ari byo kweli? None ko naguhamagaye wakubura kuri telefone? Wampamagaye se nimero wamayigeye nimero ubundi wahamagaye nimero? Nimero usanzwe nkora. Ubu ubu nkoreye amakosa nawe usura ndi bubyitwaye. Amakosa ko ni wowe uyafite kubwambaza Aya makosa wowe ko mfite. ndi buze. Oya, amakosa afite ntabwo ari yo. Ndetse ntuka ubundi njye naramubwiye ko agomba kuzaza, maze kubikubwira twarabyumvikanye, ubwe arifashe abaraje gupamya agatera gusa. Ayo magambo ni ayiki? Ariko numvaga nje iwanjye. Ayo magambo ni ayiki? Ariko twari twarabiganiriye ubundi, twari twarabiganiriye se. Warwubatse kuva ryari? Batahuye. Wase gusesereza umuntu nawe ko Reka nkubaze Bwira ikibazo umugabo kimwe. wawe. Uravuga Numvaga mwabyumva. mwabyumvise. Uratunganye? Urabona nta ruvugiro mfite se? Uratunganye? Eh? Urabona nta ruvugiro mfite? Oya. Uzahora wangara gutyo, uzahinduka. Ariko se mada, ayo magambo ari gusuka nabi koko? Cyokoze urampemukiye, ntagiye kukubeshya. Ariko ndaguhemukiye wowe, ibyo wari wabimbwiye. Nari nakubwiye ko ugomba kubanza nkaguhamagara mbere yo kugira ngo uze. Wandangiye. Wakagombye kuza twabanje kubivugana. Kukurangira se no kumubwira ngo uraje se bitandukanye he? Ugomba kubanza ukambwira ese nze. Iyo Oya. iyo nari kuza Kigali byari nanjye gukuraho bagukurikira iki? kabisa. Ngo Byari gukuraho iyo ugira gute? Kuko bwandaje byari gukuraho iki? Ubu ni kubanza nkabanza nkamuganiriza. We mu gihe cyo kumbwira ngo fata inzira uze, wari kuba waramaze kubiganiriza umugore wawe nawe inama. Nakubwiye ngo ugende abanza nganire nawe, urajya guhaguruka umubwiye bitewe n'uburyo bimeze, ariko urifashe None se sinari kuza mu n'amavarisi rugo? uraje. Sinari kuza aha mu rugo se? Ntabwo byakagenze gutya ariko. Byakugenda gute mu gihe uticaje umugore wawe ngo umubwire ikibazo gihari ko ari Ariko urumva wowe izo mbaraga wowe waba uzifite kuvuga ku bana? Nuko rero uko bigenze mu byakemuka. Unkoreye ikosa rya danje ibyo byo kuvuga. Urarusenya urwa mbere, ugiye kurusigara birakunezeza? Ese ibyo mukoreye we wumva bitakubaho? Ariko se ko n'uzi ko ari ibintu bisize? None se ni wowe biteje byose se? Nagiye kwifata. Icya mbere nakwemereye ko umwana ngomba kuza, naramwemeye. Ariko wanyemereye kuza Nubwo kuba hano. ntazi ko ari Ariko uwanjye. wanyemereye kuza kuba hano. Ariko twabanje kubiganiraho Ariko neza, ndabona nzagusubiza, ndabona nzagusubiza, sibyo? Hehehe. Ariko urifashe wowe ubwawe uraje. Nagiye kurinda kuza, wowe ubwawe wanyibwiye wasize mu gitondo, keretse n'ibikosa ahubwo nakoze ko naje mu gitondo nkaza nyuma ya saa sita. Nyine n'ubundi umugabo n'ubyirengera amakosa ye, ariko uhampemukiye pe. Ntabwo nguhemukiye. Reba ibintu muri Wowe ubwawe nyewe wanyibwiriye ngo uze kuza hano, njyewe nje ninjira usanga madamu wawe yicaye aho ngaho, nzi ngo ni n'ibintu mwumvikanye. Ariko ubu ubundi wishyize mu gaciro uhita ubona ko umugore ahita Ariko ayo azamuka. ni amakosa yawe nawe niba ubana n'umuntu Ndetse mu nimba nzu, njyewe oya, ndenganya kamaze nakubwiye ko ngomba kugufasha buri kintu icyo cyose mu rugo iwawe. Hanyuma Urabya urashega ngo bakuzi iwawe, ubwo se Nawe urumva wowe ari byiza urabyemeye. washakiraga Nawe wowe urabyemeye. nari kongera iki kindi se? Hanyuma se mu gihe wabyemeye kuki Nari noneho kongera aka iki kanya uri umva mbara ahubwo mwagize Ubundi isereri. hani. Guys, Yarize byo rwose ameze nabi hari inyuma, se umuntu arakora iki noneho? Guys, ibintu byakaze bikomeje kuberana. Ubu noneho niba ndi bumugarurire he sinzi kabisa, ariko guys, it's a prank. Nubwo bimeze gutya ibintu bigiye gukara. Kamerama tugiye kuzana kamera ibintu gake gake. Ko numvise telefone. Iki kibebe kimeze neza cyane kabisa. Ariko ubundi hani ubundi koko kweli ubu koko kweli ibintu hagiye gukomeza gukongoka Heaven, ibintu hagiye gushya. Ariko hani kuko kuki wandukiye banga koko kweli kuki wandukiye banga koko kweli dore mu ngore twinjire banga bazire hano handitse plank do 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 do. Ni prank, chérie. Ni prank. Wa muntu yarize umwuka byawe. Chérie, ni prank. Ni prank. Humura. Ni plank. Ni chérie. Alololo. Ni plank. Wamvuyeho. Ni plank. Njye mu Ni plank. mwamaze mwumve. Ni prank, shushu. Nanga nta kintu twakora. Guys, Guys, byakomeye. twemewe urwatuziye. Ngiye musafite ibibazo, Sibyo, ndi busobanure. Ngiye kwitahira, urumva ni Ubutaha ujya hehe? Ko tugomba kubisobanura byose. Guys, ni plank. Nashatse kugira ngo nawe mubone apana byo kuza ngo bla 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 bla. Guys, ariko disi Oliva niba wenda mu buzima busanzwe ari uko ameze, ndabona yaba umukeba ari Ariko guys, ubundi mwabonye kano kantu umuntu ukuntu ari wemera keza. kuva mu rugo rwe akarusigira. Mwabonye kano kantu ukuntu ari keza. Ese chérie, warebye abantu ukabasuhuza? Yarakaye ubu ngubu kuko nawe nanjye ari njye nakwiyahura ahubwo. Guys, mwakoze. Ubu ni umuteguro nafashijwemo rwose n'umubyeyi hano. Ariko n'undi ni umubyeyi. Mbona atari umubyeyi se? Afite ikibebe cyanjye hano, ibintu byakomeje. Ibintu byageze ku rubuga rw'amahina. Ushobora no Nguwo kubyara hano aragiye. kuri kamera ahubwo. Nguwo aragiye. James aramucenze, aramugaruye, aramukuse mu gitego ngo ba! Igitego kiba kirinjiye. Ari. Ariko ubu ngubu urushye bankubita nk'urwo reka mbe mbyigiye kure nubwo babonye ko ari Frank urushye ushobora kururya ndebye nabi. Guys, mwakoze kubana natwe. Umuntu hano byo rwose byabaye danger. Iyi yari plank hano ntugegeze umutima wawe ngo utaza kunsimbukira none ukanda urushyi wandiye kare. Iyi ni plank guys, mwakoze kubana natwe. Mugende mukore subscribe. Uyu ni umwe wo muri The Sister Show. The Sister The Show. Sister The Show. Sisters Show. Ariko ubundi gira icyo ubabwira ubundi. So abakunzi rero ba James Na Olive. na Oliver, turasaba kugira ngo mujye kuri The Sisters Show no kuri mukore subscribe, share, comment. Turabakunda cyane cyane cyane. N'umuntu namuteye inda. Inda yari gakoze mbonye kiba kubise James. Shatse ko urushyi nibwo bwa mbere ndi urushyi. Hari njya nkora prank sindakurya urushyi. Ariko Mana we, ufunguye. cyakora mureke mbabwire, njyewe se kagukubise urushyi nkumva prank ngiye kuyivamo. Urushyi nanjye ngiye ko nari ndirukase. Guys, mwakoze kubana natwe. Mwakoze kubana natwe, ubundi mukomeze murye show. Mukomeze murye mwongeye murye. Ubu nibwo mwajya mwarya. So bagize ikintu byaba kurusha Oliver. Nta cyaba kibuze. Guys, bye. Ciao ciao. Rukundo wamiriye sanga n'abapati bafite ibisebe bikeneye komorwa genza.